Karibu, karibu, karibu. Dufitemo indagara, dufitemo n'ubugari, n'inyanya N'intoryi. N'isombe. N'isombe. Nawe ntabwo njye nari nje guhaha. Ufite ikihe kibazo? Ni iki kikugenza? Nje n'amaguru, ariko nanjye gushaka Mutoni. Toni uramushaka Ejo yari yambwiye ko arimo, ariko nari namubuze kuri telefone gahita, nabwo reka nze mushakire hano. Akamutoni aba arimo araganira n'abana bagenzi biwe bangana. Mbese ntabwo yabibabwiye? Ambwira iki? Mutoni buriya rigatumaranye igihe, nzi ko twaniganye kera. Mumaranye igihe mukorana iki, wa gahungu? Mutoni buriya turaziranye. Mwariganye? Uri papa we? Mutoni buriya ni imfura yanjye. Nibyo se koko? Ni imfura yanjye. Yo. Buriya rero Mutoni twariganye kuri primaire yayo hariya hirya, twariganye, nyuma tuza kuba inshuti. Buriya Mutoni ni inshuti yanjye. Inshuti yawe? Muri make. Mutoni? Wanjye rwose. Mutoni yakuzana Marine ndeba wowe Marine. Wowe Marine neza. Mutoni ntabwo ari uko nguko ateye, umwana wanjye si uko namureze. Mutoni. Ariko muzehe. Marine nkawe utabasha no kwigurira ikabutura n'ipantaro, azi ukambwira ngo unteretera umukobwa. Ha, dore umukwe. Urakomeje se? Dore umukwe rwose. Urakomeje. Uze nkawe koko wambera umukwe umeze gute? Muze, ariko urukundo rero ntabwo rwita kuri ibyo bintu uri kuvuga. Oya, ndagira ngo mubwire ngo va mu buzima bw'umwana wanjye, nimba hari n'ibindi wamubeshye Kandi va mu dukundana. buzima bwe. Muze, reka nkubaze. Mpamagara abashinzwe umutekano bagusohore iwanjye. Mabukwe ujya kumukunda, reka mbe mwita mabukwe. Mpamagare Wakurikije abashinzwe iki? umutekano baze Hari ikintu wigeze bagusohore. ukurikiza? Ujya gukunda mama wa Mutoni wakurikije iki? Wagendeye ku iki cyangwa kugira ngo agukunde? Wavaga mu miryango igize, njyewe ntabwo nari kugenda nkajya kureba se papa baraba. Turakundana rero kandi urukundo rwacu. Aragukunda, si niko yakurikiye? Arankunda, ndabizi. Va mu buzima. Turenda no kugira gushyira. Nta kintu ndi kuburana nawe, va mu buzima Uze, urakomeje se? bw'umwana wanjye. Ndakomeje kandi ubwo Urashaka ko ntabwo Mutoni nongera gusubira. Urashaka ko Mutoni Va mureka? mu buzima bw'umwana wanjye. Muze, nyamara ntabwo ari byo. Mutoni urashaka ko mwihorera koko kandi dukundana? Uvuge kangahe? Kwanza sohokera ahangaha. Njyewe se nsohoke? Sohoka. Kandi muze, uratuma nanjye mbigira sérieux. Ariko uno mwana, abana b'iki gihe basigaye barangiza. Mbigira sérieux se nanjye koko? Nakubashye kuko byibuze wabyaye umuntu nkunda. Sohoka Udatuma hanze. mwubahwa koko, muze. Gerageza. Nakubwiye ngo Mutoni ndamukunda. Kumbona gutyo ukagira ngo jyewe sinari mfite imbaraga sha. Wari ufite imbaraga. Ndakubwiye sohokera, sohokera hano. Mbe mu buzima bw'umukobwa wawe? Buvemo. N'ibyanjye byose sinzabugarukemo. Ntabwo waba umukwe wanjye we, oya we. None se reka nkubaze, arya ino botike urimo ni iyande? Umukobwa wanjye. Inde? Mutoni. Mutoni uba ushaka ko nsohoka mu buzima bwiwe? Cyane. Ahubwo se uno musore arashaka ibi ni ikira? Nakubwiye ngo sohokera aha, ahubwo sohoka mu buzima bw'umwana, unasohokere unasohokere iy'umwana wawe. Botike si iy'umukobwa wawe? Eh, Wari uzi n'ikindi se buriya? Ikindi ni igiki? Sohokamo hano. Ariko man. Noneho ushaka ko nkumvira mu buzima se? Sohoka muri iyi botike. Ngiye sohoke hano? Sohoka muri iyi botike. Sohoke muri botike y'umwana wanjye? Y'umwana wawe. Wari uzi n'ikindi se buriya, muze? Umva, ariko noneho ibyo kukubona Ariko nabivane. noneho Iyi botike erega ni njye wayimuhaye. Wayimuhaye? Iyi botike ni njye wayimuhaye. Mutoni niwe naba narumvise waba waramuguriye botike. Yakubwiye ko ari inde? Yambwiye ko ari umuhungu Mayibobo. ari umuhungu wa Ari Mayibobo, Karekezi. Uri umuhungu Kabebe, uri mwene Kabebe. Karekezi? Ni uwo nguwo. Uri mwene Karekezi? Ndi mwene Karekezi. Mwana wanjye. Ntabwo ni n'umwana wawe. Mwana wanjye. Umwana wawe yaba mayibobo ate? Ururimi nta kintu rupfana neza rwose. Sohoka. Ihangane umbabarire mwana wanjye, nimba uri umuhungu. Ndavuze ngo sohoka, muze. Sohokera hehe? Ihangane mwana wanjye. Wavuze ko nsohoka mu buzima bwawe, kandi iki nkubwiye, iriya nzu mubwire ko ejo nzayishakira abapangayi, kandi biriya bikoresho birimo azabirekere ejo mugende. Reka ngusohokere mu buzima bwawe, genda. Reka ngusohokere, reka ngusohokere mu buzima bwawe rwose. Karekezi. Sohokera mu nzu, muze. Sohokera muri botike, hoshi, genda. Ushaka ko nkubwira mu buzima se? Reka mpamagare Ushaka ko umukobwa wanjye. Urampamagaza iki? Kuno telefone nayo ninjye wayiguze. Ibi ni Byose nzi ibyanjye hano byose. Niko mwana wa rwose ko Ndashaka Karekezi ko nabanye uva nawe. mu buzima bw'umukobwa wawe, vanamo. Na N'iri Karekezi kote rega nabanye nawe. ntabwo ari iry'umukobwa wawe. Rwose Rega naryo ni ninjye wariguze. Baba we, Genda, reka baba wumva. we. Sohokera mu Oya we, buzima. baba we. Genda. Ndikozeho. Genda, Rwose genda. nikozeho, nikozeho. Musuzugura abantu gusa. Ndi mayibobo sha, mayibobo, reka nyisigaremo. Nikozeho Noneho pe, nikozeho ariko. Erega jya ubanza utekereze, nta soni.